Umukire w'umumiliyoneri, burya baravuga ngo umunyarwanda yaravuze ngo ikikwica ni ikiba kikurimo, ni ikiba kikurimo. Bashaka kuvuga rero ati burya nyine ikikurimo cyangwa indwara ikwica nyine ari uko nyine ikurimo mo imbere. Abandi baravuga ati buriya umugambanyi wa mbere ni ukwegereye. Buriya umuntu w'umugambanyi wa mbere n'ubasha kuba akuzi akakwinjiramo neza ku buryo akumunga cyangwa agukorera nabi ku buryo utanamukeka. Aka kanya rero ndimo kuvuga ndimo kuvuga ariya uri muri ba Cedric, urimo gufatwa nk'umwana mwiza, urimo gufatwa nk'umwana wasabye imbabazi kandi akababarirwa, utarimo gukekwa habe na gatoya. Niwe wihishe inyuma y'imipango yose, niwe wihishe inyuma yo kuba Kami yarapfuye, niwe rwose wihishe noneho inyuma yo kuba uwo twakekaga nka Shalom nawe aka kanya atakirimo kubarizwa mu bantu bazima, nawe akaba yapfuye. Rero twabonye uwitwa Lucky aza kubwira amakuru uwitwa Cedric amubwira ati rero uwitwa Shalom yarashwe kandi ubu ngubu ari mu gukurikiranwa, twamujyanye mu bitaro kugira ngo akurikiranwe, kugira ngo namara gukira tuzahite noneho tumufata tumushyire imbere y'ubutabera ashinjwe, ubundi ahanwe biciye mu mategeko. Uwitwa Cedric yari inkuru imushimishije, ati noneho ndumva aho ngaho ari byiza rwose cyane, noneho reka noneho dutegereze amere neza ubundi ibyaha arimo gushinjwa bikurikiranwe nawe. Aho ngaho rero twavuye turangije tuza ku witwa Dani rero nawe nari nzi ko akoresha ubwenge, ariko nabonye nawe atarimo gutekereza neza, ariko nimba ari ukubera agahinda yabaye. Muribuka ko ubushize twabonye uwitwa Papa Alice cyangwa Papa Dani yicaza Dani akamubwira ati ndashaka kumbwira uwo Cedric wishe mushiki we kugira ngo kampani ye igende neza, kugira ngo imitungo ye bigende gutya na gutya, nyine murabyizi byose ibyo bintu. Noneho n'uwitwa Gihozo yigeze kubivugaho abibwira uwitwa Trish, mujye mubyibuka, abivuga ngo hari abamotari yumvishe ngo bavuga ngo uwitwa Cedric ngo niwe wishe mushiki we, ibintu ngibyo. Rero hano n'uwitwa Dani, dore papa we nawe yabibwiwe n'uwitwa Shalom, amubeshya ko witwa Cedric ashobora kuba ari we wishe, nako Cedric ari we wishe mushiki we kugira ngo amugerekeho ibyaha. Rero witwa Papa Alice nawe ejo abibwira uwitwa Dani, aramubwira ati rero ndashaka kumenya uwo nguwo Cedric wishe mushiki we. Rero nibyo Dani yari arimo guhora uwitwa Alice, arimo kumubwira ati mumbwire uburyo mujya, ati Cedric ngo yice mushiki we, yice nyine Kami twakundanaga, nyine urabizi ko Kami yakundanaga, yari fiancé wa Dani. Niyo mpamvu Dani yari yarakaye cyane, yababaye cyane, gusa ariko hano yababaye cyane ntiyashyiramo ubwenge. Witwa Alice rero yese avuga ati ariko Dani niwe muntu ushobora kwifata ukavuga ibyo bintu, ugatekereza ukavuga ibyo bintu koko? Urifata ukifata ugatekereza ukavuga ibyo bintu, ukajya kubwira ngo Cedric ngo yakica mushiki we? Aramubwira ati none se ibyo bintu uwabimbwiye aba arimo gukina? Ati urimo kumva yuko papa yambeshya, ariko sinibaza impamvu yagakwiye kuba yumva papa we, sinibaza impamvu yagakwiye kuba yumva papa we, kandi papa we atazi Cedric ku buryo yajya kuvuga ngo azi amakuru afatika ku buryo yavuga ngo Cedric niwe wishe Kami. Ako kanya rero witwa Alice yagombaga guhita amubwiza ukuri, amubwira ati rero nari mvuye kuri Cedric, ngo uwitwa Gihozo yaramubwiye ati burya Shalom yabonanaga na papa mu ibanga, yarabiboneye, maze papa aramubwira ati nagira uwo azabibwira
azamubona, bazaserera nyine, bazaserera. Muri make rero ni nko kumubwira ati rero shyira ubwenge ku gihe, kuko ibyo papa arimo kuvuga nta gihamya bifitiye, ushobora no gusanga arimo guteranya. Kugeza Dani aravuga ati ariko njyewe nimenya yuko ibyo bintu mubirimo bizambabaza. Aho ngaho twangije duhita twagarutse kuri nyirabayazana ariwe witwa Aria. Aria rero yaje aza kureba Cedric nko kuneka. Ahantu hose uzi ko uhakorera ibyaha uza kuri tere ukaza kuneka. Yaje kwibaraguza arimo kubaza uwitwa Cedric, arimo kumubaza nimba uko ameze muri ino minsi, uko ameze kuba ku rupfu rwa Kami mushiki we, mwibuka ko ari nawe wamwishe. Arangije undi aramubwira ati ndimo kugenda mera neza, ati cyane cyane ko n'uwamwishe ubu ngubu yafashwe, n'uwishe Kami ubu yarafashwe, rero ubu ngubu ndimo kumera neza. Witwa rero hano Aria yahise atekereza mu mutwe, ahita avuga ati se mubwire yuko yaba ari Shalom wishe Kami, nyine ari Shalom wishe Kami. Ati ariko ndamutse mbimubwiye yambaza ahantu naba nziranye na Shalom. Muri make Kami na Shalom bari baziranye. Bishoboka gutya rero hano ukuntu bimeze, Shalom ashobora kuba yaramenye yuko uwitwa Cedric yari afite umukobwa bahoze bakundana, akagenda akabwira uwo mukobwa bahoze bakundana, akamubwira ubukire bwa Cedric. Yarangiza akamubwira ati rero ndashaka yuko ugenda ukinjirira Cedric, wamara kwinjirira Cedric maze noneho ukamubeshya yuko utwite inda ye, wamara kugira ngo uzabashe kunyibira impapuro za original za kampani. Sinzi bamwe bako byumva, ariko nyine ni ibintu byumvikana. Bityo witwa Aria akaba yaraje muri kampani, yahagera akabona ubukire bwa Cedric, noneho akabona na Cedric asigaye afite undi muntu bakundana, kandi nta nubwo akeneye yuko amubura. Agahita noneho avuga ati noneho ntago impapuro ndazibuze, ariko nshobora gushaka uburyo nasubirana na Cedric. Yabona byanze, noneho agahita avanamo ubugambanyi bw'uko atangira kubabuza Cedric, nyine akica mushiki we. Aka kanya ako twumvisha afite na gahunda zo kwica witwa Alice. Rero nibyo yavugaga ati sinamubwira ko ari Shalom kuko yahita ambaza ahantu ngewe nawe tuziranye. Undi arangije aramubwira ati kurimo kundeba cyane, ubwo n'igihe arimo gutekereza. Undi aramubwira ati impamvu nari ndimo kukureba nuko nyine aka kaba karimo, ati twarakundanye, urumva nyine kaba kakirimo, reka of course kaba karimo. Aho ngaho rero twavuye, uwitwa Papa Alice yafashe umwanzuro wo guhamagara Igihozo nka radiyo ishobora kumuha amakuru, kuko abandi bo byaranze. Yanetse uwitwa Alice biranga, aneka uwitwa Dani nawe biranga. Yarasigaje rero uwitwa Gihozo ngo amukange. Arangije amuhamagara amubwira ati rero Gihozo, nkeneye yuko umbwira uwitwa Cedric ukundana na Alice nimba umuzi, kandi ugomba kubimbwira. Uwitwa rero Gihozo nawe amubera ibamba, aramubwira ati ngewe ntabwo muzi gutya na gutya. Ndamubwira ati rero ngiye kuneka, kandi nimara kumenya yuko ibyo bintu wari ubizi ukanga kubimbwira, njye nawe umubano wanjye nawe uzahita ucikamo kabiri, cyangwa tuzahita ducana waka. Aho ngaho rero uwitwa Lucky yaje nawe kureba Cedric. Arangije aramubwira ati yaraje kumuzana inkuru, aramubwira ati rero ati burya Shalom yitabye Imana, yarangije kwitaba Imana, byarangiye. Uwitwa rero Cedric amubwira ati ngurambwiye ngo, ati ndamubwira ati Cedric Shalom yamaze kwitaba Imana. Hano Cedric yese avuga ati ahwi, ndishimye cyangwa ndaruhutse. Ati kuba uwo Shalom apfuye ni nk'ikimenyetso cy'uko noneho nihoreye, kuko nabonaga mbona mushiki wanjye atarimo kuruhukira mu mahoro, cyangwa adatuje, nyine atameze neza. Ati rero iki nicyo gihe rero yuko atuza, nanjye noneho nkaba nashyira aho akabiri. Aramubwira ati rero dore nari maze n'igihe kinini naryama ngo nsinzire, kuko numvaga iteka Shalom ashobora no kuza nanjye akampemukira nyine, cyangwa yimukira abandi bantu. Ati ubu ngubu noneho
ngiye kugenda ndyame nsinzire mere neza. Ariko ngibi Cedric arimo kwivugisha byose ngo agiye kuryama, agiye kugenda aryame asinzire, ariko nyamara nibwo intambara igiye gutangira. Nibwo intambara igiye gutangira z'umukobwa bakundanye, umukobwa witwa Aria, nibwo noneho arimo kubateza, azi ko nyine ibintu ari amahoro, ariko nyamara ibintu ntabwo ari amahoro. Aka kanya uwishe Kami ntabwo ari we bafashe, ntabwo wishe Kami. Uwishe Kami aka kanya arakidegembya, uwishe Kami aracyaba arimo kubonana nabo. Muri make Aria afite uburyo bwinshi bushoboka kuba yabona uburyo bwo kwica bano bantu. Buriya urakagira umwanzi umuzi, ariko kugira umwanzi utamuzi ni ikibazo gikomeye cyane, ku buryo ubona umuntu akugeramo nyine akakumunga utabizi, ku buryo azanakwica ntubimenye. Aho ngaho twavuye twizira kuri Alice arimo gutekereza, arimo kuvuga ati reka, ati ubwo nibyo arimo gutekereza bya Dani, ati reka ntabwo Cedric ashobora kwica mushiki we, ntibishoboka. Ntabwo ibyo natekereza Cedric, dore yuko namutekerejeho ibintu byinshi, cyane cyane ko ibyo yanamutekerezagaho yasangaga ari ibinyoma atari nabyo. Ati dore ko namutekerezagaho ibintu byinshi, ariko iki cyo noneho hano bakabije, hano uwabivuze bino bintu yakabije. Bisa nkaho noneho Alisa ashobora kuba noneho yizera Cedric yuko adashobora gukora icyo gikorwa kibi, kuko Alice murabizi ko ubushize yari umuntu nyine wahubukaga cyane, cyangwa arimo guhubuka ku buryo atabashaga kumva umukunzi we Cedric. ariko aka kanya we noneho ashobora kuba amuri iruhande, kuko intambara noneho akenshi iyo mufite umwanzi namwe ubwanyu mugasubiranamo, umwanzi wanyu kubagirira nabi mu buryo bworoshye, biba byoroshye cyane, kubagirira nabi, kuko namwe ubwanyu ntabwo murimo kumworohereza muri make akazi. Ako kanya rero witwa Gihozo yahise aza kureba uwitwa Alice arangije aramubaza ati ariko reka mubaze Giho, kubera iki umenya ibintu ntubimbwire? Ati si biki? Ati umenye yuko Sharon yabonanaga na papa ntubimbwire koko? Ati amakuru nk'ayo ngayo akenewe, ati kuko uragenda ukayaherana ntuyambwire. Ndaramubwira ati ariko reka mubwire, uribuka ejo bundi mwicaje ahangaha nkakubwira ngo reka tugende nkubwire ibintu ukabyanga. Ndaramubwira ati kumbise nibyo wari ushaka kumbwira? Ati yego nibyo nashaka kukubwira. Ati kuki utabimbwira ngaha gutya na gutya? Ndaramubwira ati papa ye yambwiye ati ningira uwo mbibwira biragenda gutya. Ibaze rero iyo mbikubwirira ngaha akabyumva, bazi iyo mbikubwirira ngaha akabyumva, ubwo urumva njyewe nari ko byari kungendekera bite? Amubwira gutyo. Undi aho ngaho tuhavuye duhita tubona uwitwa Aria arimo kuvugira kuri telefone, arimo guhamagara abantu, arimo kubabwira ati rero iperereza riracyakomeje, iperereza nimba rero rigikomeje mugomba kwihisha. Ubwo yabwiraga abantu bashobora kuba barishe Kami. Ntekereza ko yatumye abantu kwica Kami, babandi ngo afite abasore atuma kugira ngo bajye kumwicira abantu. Ati rero ndagira ngo muba mugiye kwihishaho, ati kuko mu gihe iperereza nirirangira noneho nzabahamagara muje gukora akandi kazi. Mwibuke ko akandi kazi aka kanya tageti ni Alice, aka kanya tageti na Alice niwe bahanze noneho amaso, kugira ngo noneho murabizi yuko Alice agize ikintu kimubaho Cedric noneho nawe ni nkaho nyine nawe uba umukoze ahantu hakomeye cyane, ni nkaho uba ufashe nawe ubuzima bwe ukabushyira mu kaga. Murabizi byose nako. Arangije nyirabayazana aragenda. Ako kanya duhita twizira kuri uwitwa Cedric yahamagaye uwitwa umukunzi we Alice, aramubwira ati ubu rero sheri wanjye ndagira ngo muhe amakuru meza. Aka kanya uwitwa Sharon bamurashe, kandi noneho
yapfuye. Undi aravuga ati yapfuye. Ibi ngibi rero ko Shalomu yapfuye mwibuke yuko papa Alice namara kubimenya noneho nawe arahita abyinjiramo cyane, kuko aka kanya arimo gukeka abana be, agakeka n'uwo nguwo witwa Cedric, kandi nyamara barimo kurengana. Hari umuntu wari uri inyuma y'ibyo bintu byose. Ndabikwibutsa gukanda subscribe, ugakanda share, ugashyiraho na comment, kandi ukareba muri comment ukareba link nabishyizemo ya filime yindi, ukaba wayikandaho ukajya kureba filime nziza. Mukomeze mugire ibihe byiza.